Nari ndi muri pisine nyine, ngiye kuvamo. Nari ndi muri pisine, ngiye ubuse mvemo. Amazi yari aryoshye pe. Nze naribwire Kadogo ahanagura imodoka, ndaje. Kadogo se aranyubaha, nta bintu byinshi. Inshuro ya mbere koko urashaka ko duhura? Rega nta na réseau ufite. Ehe, numva neza. Sawa. Ariko chéri, nawe rwose ibyo bintu ntabwo ari byiza. Ni nakubwiye ngo tuzahure mu kwa 12. 12 kaze namuzi, kandi nawe akaba atanzi. Imana, gerageza duhure pe, hasi nko muri uku kwa cyenda nzakubone, kuko ndagukumbuye bya hatari, ndagukumbuye kandi ubyumve. Oya, ni ukuri, kora ibishoboka byose duhure. Yesu we, shuka nkubwire bébé, mon amour, mwe bwa basi tuzi uzi ko ubwo ko numva uri kuvuga urakaye. Ega nta nubwo ndi kukumva, bafate réseau. Noneho ndakumva ni urucabana shu, mwe mwe. Ariko se urabizi ndagukunda cyane. Oh, reka ejo duhure cyangwa nze nonaha ntari sawa, ntari. Uravuze ngo uraje shu, uravuze ngo uraje nonaha cyane. Naba ngize amahirwe yo kubona umuntu nakunze pe, nagize amahirwe yo kubona umuntu nakunze tutaziranye. Banguka pe, banguka, ndagutegereje. Ahubwo duhurire hehe? Ndi kumva amatsiko yanyishe pe, ndi kumva amatsiko yanyishe yo kukubona. Duhurire he? Japanese? Japanese si ubwo ushaka kuvuga iki, ko numva natahazi? Uratunguwe kuba nkubwiye Japanese koko? Kubera nyine Japanese, nkunda nyine haba hari akayaga karyoshye cyane. Ubundi nyine muri ni uko navuze Japanese, bayita Japanese Colombia. Ako nyine mwambaye n'agatariyani urambona. Japanese ndi kumva ari ahantu haciriritse, sinamamenya. Ahubwo duhurire i Nyamirambo, ahantu ku masuka hafi y'ibigori. Wumva niko byesitaye, ahubwo banguka. Ku masuka, mwe nanjye. Ubu ntabwo twaba dufitanye gahunda ko turi buhure? Wowe se uruwaye kandi wanyana y'imbwa, njyewe urabona nakwiteza? Wowe ko mbona uzi unyihobeza tuziranye. Kaye inanizo weza, urabona ra njye nza mfite n'Imana, nta niyo nyiguhaye byapfuye. Imana, Imana se wambwa wowe? Ufite Imana, Imana, Imana bwoko. Ubu ngubu nanatinya neza. Yego ye, ibyo ni ibikureba. Wumvishe record se y'amagambo twavuga? Ngo ariko nkuze, nakubwiye ko Oya. cyane. Gereza chéri, ntabwo wihuta. Gusa memory card urayikomye. Imbere. Niko babyita. Ubundi wowe reba inyuma ndebe, ubundi wowe bakwitwa ngo? Njyewe urabona nakwiteza? Reba nyakari, njyewe urabona nakwiteza? Nta n'isoni. Umva nkubwire, sibyo? Ni wowe, ni wowe. Ubundi se urihe? Njye banyita Wagwan. Ntabwo ubizi ko nabikubwiye guhera kera yose kuri telefone? Ni wowe twavuganaga se? Wowe nyine. Ni wowe wantereye igihe cy'ubusa cyanjye, unesha umwanya ngo ndakuvugisha. Jesus is Lord. Uri kumva bari gutongana se? Why are you running? Asha, uyu mujyi umaze kuba mwiza kabisa. Ese njye nawe wambwa, ninde wakubita? Nta n'isoni wowe. Ni rumwe rwonyine rw'amata. Yawe nagutinya rumwe. Ariko wa iyo menya akarere wambwaye nta n'umwanya wanjye nagutoba. Nyine ni ibi ngibi, eme amayinite yanjye, ibiki byose, sawa eme. Wamazi nanjye ayo amayinite yanjye wanyana y'imbwa yo naguhamagazaga wabaga wayanguriye, ni isoni ufite? Nta n'ikintu ubu ngubu nongera. Ubundi se wavuga icyo? Urabona ufite ijambo ryo kuvuga? Wowe urabona wavuga icyo ubundi? Ariko ndengereye gute? Ariko uravuga ndarengera ntaranagukomagura, ahubwo ubwo wanyana y'imbwa. Ndamubwire mudugudu wo muri iyi sibo. Umva, njyewe mudugudu. None se bigenze? Yanyweyemo inkweto, sinayizanye ari nshyashya, sinayizanye ari nshyashya. Yizana se nari maze. Njye sinayizanye ari nshyashya. Ko nayiciye muhu muhu. Yamagurutse cyangwa nawe unabireka uyu Uvuge ko nguyu. nayiciye se. Eme, dukundanye imyaka ingahe kugira ngo nkoze isoni muri uyu mwuga? Wanyana y'imbwa, ntabwo nari nzi ko ariwe nakundanye nawe, ntabwo nari nzi ko nakundanye n'agahungu k'imbwa kameze gutya. Sawa mama. Se mana, Sawa se? katuvugane. Sawa. Tuvugane. Uri murangambana mugambana iki? Ihorere mama, singize iminsi twaravuze, twaravuganaga. Hari abasheri. Iyi, Ukunda umwana nk'uriya murangambane. Cyangwa urashaka kumwambura nyuma ya baba bibi nawe? Ubwo wowe ni umwe muri bya bisambo. Uriya mukobwa ndabona ushaka kumwambura. Telefone ni iyawe. Ese singurura rwongere. Hanze mvugane nawe, wicara aho. Nusanga uri igisambo ndagutsinda, nta bintu ujya ugira. Get out of here, man. Fúnkẹ́, ayé mi, tèmi bá mi, Apostle. Umukobwa, umuhungu se ibyanyu nawe bimeze? Uru ruhungu rero ruraje niyicariye aho nyine, Dirize chéri wanjye, twe twavuganye ko turi buhurira. Njya kubona mbona kije kingwaho kinyihobereshwa ngo ni chéri. Hear of this. Rero irambwa, urabona nakundana nayo? Jésù. Muri izi karitsiye usanzwe uri uw'inaha? Mbese ahubwo yo ko ari ubwa mbere nkubonye? Jesus is Lord. Okay, nanjye iwacu ni hariya ruguru. Wari utegereje chéri cyangwa ni igisambo? Nari ntegereje chéri kuko twavuganaga kuri phone namuzi. Ariko aje anyihobezwa rero, ntabwo mbizi nimba ari Ariko we ni na cyangwa cyiza. Jésù. Tubizanye gute kandi? Cyiza kabisa rwose. Abatipe b'inaha nimba ari ibyo, murananiye pe, murananiye. Ese unayasenge nkibera chéri wawe? Ubuse chéri wanjye wowe urabona nagukunda? Ndi kubona Ese wowe wari nk'umusaza. utegereje kumuza isura? Ntabwo muzi, ariko numvaga ari Sinjye. ibogari. Ese njye hari aho mwaye se? Hari aho mwaye se? Igihamya cyemeza ko ariwe ni ikihe? Naheraho nk'uko Igihamya cyemeza ko ari we. True. I love Nese iyo mitoma niyo ituma numva ko ari wowe? Naseka nguterete bangu kugira ngo ubone ko ari njyewe. Oya, njyewe nakubajije igihamya Torí Ọlọ́run. kuba tuziranyeho yemeza yuko ari we chéri wawe nari. Ijyanye ko tuziranyeho. Ó já mi Mukijije Marine. Nese Marine Mukijije mugenzi? Mayibobo, dore ngiriya. Irage. Kwa sereri. Nikinire game man. Umva sha, Reka ndi kwikinira tutagenda game. tutanabonanye ariko. Mwese ndabona nazi ibyanyu, ndabona uyu munsi murandaburitse, ndabona nazi ibyanyu pe. Okay. Urazi? Basi kuriya muvunagura. Why are you running? Ukubite. Why are you running? Igikapu nze nkwereke. Ngiye kubanza mugukubitira. Ariko nizere kuri buyite umwumva. Singura aho yicaye. Kugenda. Nze nkwereke. Ariko mbanza wa muhungu yari ni dayimoni. Mbese agiye, ese wa muhungu agiye he? None se ubwo aranyereye? Numva numuye koko, abahungu b'imbwa Inaha hari baragwira. ibisambo inaha. Abahungu b'imbwa baragwira nka kariya Nyamirambo. muhungu kari kaje kunyereka. Ubundi hano bayita ku masuka. Ku masuka i bigori. Nyamirambo. Aha haba ibisambo. Ariko bwanije, ese tumwakwe akantu twijyane. Njyewe se nyana nawe tuziranye? Ubasha kunywa iki? Si ubwo wowe urabona wabona ibyo nyweye? Njyewe ninywera ka Bazoka n'inkoko. Bazoka wambara nka karindwi. Umva mbese, agakaze ka Bazoka ako twagendana. Bazoka kunze ko nta kaze yigira se? Ugende urabaza urayibona. Okay. N'inkoko imwe, yenda nk'inkoko nk'ebyiri zikaranze neza zamaza. Okay, ndaguhesha. Inkoko eshatu? Eh. Unyinishije ko Ntabwo twaserera. nagukinisha. Nyine nawe urumva nyine ibintu bya kwe kwe turagendana. Uriyizeye neza ku ikofi iruzuye? Ndaguza mama. It was at this moment Uraguza nyoko? Ndaguza mama ko mama niwe mbitse. that he knew. He fucked up. Uje kuyobera kuri ene nta n'igikoto cy'icyo ufite ngo Genda uraguza guza nyoko. mama, wigira ikibazo, genda guza mama. Uraguza Ndaguza mama. mama ni inkoko sha bo ubundi inkoko urumva hariya ruguru iwacu nyine bahera ku 100 desa. Inkoko Si y'100 ibaho? Isake ni isake bo agasorori ubundi twebwe nyine ziza zumutse. Ni impungure nyine, si umbwiye inkoko ni isake impungure. Ese ibyo uri kuvuga njye ntabwo, ibyo uri kuvuga n'ibyo ndi kuvuga ntabwo bijyanye. Njye nakubwiye yuko nshaka iki? Nshaka inkoko. Wambwiye inkoko. Se ubundi njyewe niba uri Ziba bunsohokane zirimo n'ibishyimbo. Niba uri bunsohokane muri Umunyu hoteli n'urusenda ntabwo y'inyenyeri tubyishyuza. 5, hoteli y'inyenyeri 5, niba uri bunsohokane twagenda, njyewe nsohokera muri hoteli y'inyenyeri 5. Azi ko urimo urasetsa, inyenyeri 5 si ubwo ufite zahabu. None se waje kunyura yanjye, urabona ndi bwa bukobwa bwose bwa hano muri Nari karitsiye? nagukunze ariko utangiye Muza kwica. muza Nari nagukunze none ubu. Mudukinisha nk'imipira, njyewe uri kubona ndi bwa bukobwa bwose bwa hano muri karitsiye. Reka dupanga ibyungo. Aho mbwira Amasaha numva ibyunguka urananyuranye byose we. Kandi mama hanumye ubugari. Jesu! Amazi yanahiye. None ubwo uteshejwe kujya kugura ubugari, uje Nako oya, kuyobera ntabwo kwa Emi ntabwo hano. yaranumye ubugari. None Nari ngiye ku kagari. ugiye kugura ubugari? Oya, nari Niyo ngiye ku kagari. urangurira uri bunsohokane muri hoteli y'inyenyeri 5. So gende ntari uriya. Wamenyera ko Ubwo si twaserera. Ushonje tubanza tukajya. Ibyo nakubwiye ko nywa Bazoka, mubwira yuko inkoko ebyiri zikaranze neza arizo ziri mu maze, mubwira yuko njye nsohokera muri hoteli y'inyenyeri Ariko 5. mubwire urimo uragorana. Ariko njye ndi kubona umeze nka ka gahungu, simbizi. Urabona kwa mukobwa wanjye ndisaziye. Tumuka ugende, ubundi si ubwo urabona umwana nkanjye N'ubundi wabona n'ubundi ibyo umuhaye. ukwimye ibishyimbo aba akurenza imisozi. Nuko Ibyawe cyawe ugende. bijyane. Cyawe ugende. Nanjye n'ayanjye nari kuguha. Ayawe, ayawe si ubwo wowe ufite iki? Mwigize ibiki? Umuntu uraguza nyina ngo ayawe. Njye nagera nabigukoreye. Ibiki se wagenda unkoreye muhu ibi? Ntanabigukorera njyewe ariko. Ibiki unkorera? Ndaya mbaya gusa z'inyamirambo nawe nkatanga ari nta cyiza cyayo, ariko njye ariko mbanza wandebye ubona ko nigurisha, uri kubona ndi kwigurisha? None Amera ubu. nziranye nawe muhu, nziranyeho nawe ko nta soni ugira. Y'abakene amera ubu, urabona ni njyewe nicuriza n'inkweto hanze ko hari akarima kagukwiye. Ariko nizo wibye. Hanze ko karimo akagukwira, reka njyewe nagukunze. Njyewe nta kintu nataguha ku bwawe, sibyo rero? Ariko nizo wibye. Nkabona zibyo nzano ya Uzano y'ahantu. Ngenda ndashaka. Sha, muri izi nkweto nta na zimwe nakambara. Ndashaka. Njyewe nambara inkweto zihenze kandi utungutu sinjye tunakwiteza. Ndashaka. Reka reka. Sha, Inyana witwa- mva nimba nibyo wakeneye kuzinda bazaye imbere. Yihuta mva imbere ahubwo. Ibyanjye ntabwo. Hano uri ibyawe ugiye, nta soni, njyewe ntabwo bamfatisha. None se ubwo ni uko byanzuye? Ntabwo njye bamfatisha utungutu, ntabwo ndi marine zani Nyamirambo baze bazifungira uko bashaka. Wampaye. Siko wambonye ukagira ngo Basi byose ndigurisha? byijyanire, urabona ukuntu uri cyiza, byijyanire sha. Cyiza ariko. Uwo basi mpa nimero zawe. Wowe na telefone nziza. Ese nabibura? Ah, ariko noneho uyu munsi abatipe Ntabwo nahuye nabo telefone ndayizana, kanyizana. Wowe bumbwira nimero, ugira ikibazo. Abatipe nahuye nabo uyu munsi Mbwira nimero. ni Telefone akasamutwe. nayibonye. We, ariko uranaragura wa muhungu n'uducuma, man. Mvuye ku bintu nabera mpuye n'ishyano. Wari wayobye kwa Eme, nta muntu ujya uhayobera, muhungu. Kwa Eme nta mutipe, nta muntu.